ራስ ወጥቷል rero navuga ngo imana yemeye ko ibingibi nabyo tubinyuramo ashima imana rero ko inzu twarimo yahiye twari dutetse dutetse kumbabura hanze mu gikoni cyo hanze byari bitari byashye umwe muri bo hari n'uwambwiye ngo Imana inyemuye ahantu ndi ngo bitarenze ntabwo nzagera mu kwa 12 ngo Imana iranyimuye kandi bizagera mu kwa 12 ntahatuye ariko urumva damuru Imana yivuga nyine ntabwo ubuze umunsi n'isaha nta nubwo urumva ntabwo ndi mu cyumba kimwe turimo kureba televiziyo hanyuma umuriro uraza uturutse mu kindi cyumba cy'abashyitsi umwana mutoya w'imyaka 7 niwe wasohotse abona uwo muriro araza arambwira ngo nguzi ko inzira irimo gushya nahise maguruka uko nari meze nari nambaye robedo yonyine mpita maguruka ndagenda nsanga koko inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro nibuka ko bavuga ngo iyo umuriro uje inzugi zihita zibana ahantu hose nihutiye rero gufata umwana turasohoka uko twari tumeze n'ibirenge nta kintu nambaye n'abandi bahanuzi nyine nagumye ambwira Imana inkuyeho urupfu rwihuse rutunguranye yego yewe hari n'uri Buganda yari yabimbwiye hari hashize iminsi ibiri abimbwiye nanjye rero nari nageze yerekwa nk'inshuro ebyiri mbona ndimo guhira mu nzu neza nkashya nkashira Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Oh haleluya No miteho mukiza umfuko nganya ubwo ugenderera abandi nanjye ntusige Yesu mukiza umfuko nganya ubwo ugenderera abandi nanjye ntusige Yesu mukiza umvuko nganya ubwo ugenderera abandi nanjye ntusige Hakwegera intebe yawe Habwa imbabazi Ngupfukamiye mbabaye Ntakukwizera Yesu mukiza yego turabashimiye cyane mwese mubana natwe twizere ko umeze neza cyane aho uherereye hose niyo buzima butameze neza ihangane kandi ukomere mu isi niko bibaho mu isi bibaho mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara ahangaha duherereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka naho twasuye umubyeyi Claire umubyeyi twagiye tubana mu bihe bigiye bitandukanye haba mu buryo bw'ivugabutumwa ndetse no mu buryo bwo kuganira niwe uyu munsi twasuye nyuma y'ibyago yagize inkuru mbi
yibiza cyangwa se ishyano ryamugwiririye mugiye kumva muri iki kiganiro ariko mbere ya byose dushimye Imana ko uyu munsi akiri muzima Claire mbere ya byose reka tukubwire ngo ihangane murakoze umeze utubu akakanya reka mbanze nsuhuze abakunzi b'Impanuro TV nari maze igihe kinini ntaboneka kuri social media yego ariko navuga ngo Imana yashimye ko ngaruka muri buno buryo mbanje gusuhuza abakunzi b'Impanuro TV aho muri hose mu Rwanda muri Amerika, I Burundi, Tanzania, Congo, I Bugande muri Kenya n'andi hose ku isi kubabasha kumva Ikinyarwanda ndabasuhuje. Hanyuma harimo abanzi ariko kubatanze nitwa Maro Marie Claire ndumumama mfite abana babiri ndumuvugabutumwa ndumva ari ibyo ngibyo. Yego. Nk'uko Damura yarambwiye ngo bimeze gute cyangwa abari bukurikira iki kiganiro navuga ngo ndashima Imana. Impamvu nshima Imana ijambo ry'Imana riratubwira ngo dushime Imana mu bibaho byose mu bibi no mu byiza dushime Imana. Rero navuga ngo Imana yemeye ko ibingibi nabyo tubinyuramo cyangwa se yaduhaye ubundi buhamya bushya busimbura ubwo twari dufite twagiye dutambutsa. Ndashima Imana rero ko inzu twarimo yahiye ariko tuyisohokamo turi bazima. Ibyo ari byo byose nasohotsemo n'abana dusohokamo twese turi bazima ntawayihiriyemo. Rero ni ishimwe rikomeye cyane mu mutima wanjye. Kandi namwe nimuza kubireba wenda mukareba ukuntu hahiye mukareba utu video babashe gufata murahita mubonamo ishimwe rikomeye cyane. Navuga ngo rero ndashima Imana ko yanyongereye igihe cyo kubaho kandi ikanyongerera kuyikorera bundi bushya kurusha uko nakoraga kubera ko nabonye ko isaha ku isaha umuntu yava mu mubiri ariko Imana yashimye ko nkomeza ndi muri uyu mubiri n'ishimwe rikomeye cyane. Hanyuma rero uko navuga byagenze nari ndi mu nzu n'abana ndi mu cyumba kimwe turimo kureba televiziyo hanyuma umuriro uraza uturutse mu kindi cyumba cy'abashyitsi umwana mutoya w'imyaka 7 niwe wasohotse abona uwo muriro araza arambwira ngo nguzi ko inzira irimo gushya nahise maguruka uko nari meze nari nambaye robedo ni yonyine mpita mpaguruka ndagenda nsanga koko inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro nibuka ko bavuga ngo iyo umuriro uje inzugi zihita zibana ahantu hose nihutiye rero gufata umwana turasohoka uko twari tumeze n'ibirenge nta kintu nambaye kuko n'igitenge nagihawe n'abaturanyi nabashije kwambara hanze. Inzu rero irashya tuyireba abantu baje gutabara ariko kubera ukuntu hashyaga nta n'ikintu bari bukore kuko ntawari bubashe kujya mu muriro. Abantu baraza, ubuyobozi buraza, abazimya baraza ariko mu by'ukuri inzu yahiye tuyireba nyine irashya guhera hasi kugeza hejuru ibintu byose bihiramo nta na kimwe twabashe gukuramo. Ijya gushya harimo saa yasanga ndumva hari nka saa 12 n'iminota yahiye nko kuva nka saa 12 wenda na minota 20 cyane igice kugera nka saa moya n'igice saa 2 yego. Nta kintu na kimwe mwabashije kurokora na kimwe cyo gukuramo? Nta kintu n'iki na kimwe twabashije gukuramo uko nyine nari nambaye ikanzu yo kuraramo niyo nari nambaye ngezanze bampaye igitenge ahantu nagiye kurara ku mumama w'inshuti yanjye niwe wampaye n'ikanzu nambaye yego. Ndumva ari ibintu biremereye cyane uruhande rw'abana ese abana bose bari mu rugo bose mwari muri kumwe mu cyumba murasohokana byari bimeze bite? Ni ukuvuga ahari abana batatu umwana abana umwe wanjye n'abandi babiri ndera umukuru we yari ku ishuri ko yigabayo yego urumva rero bari bahari ariko
bose twabashe gusohoka na wahiye gusa nyine urabyumva ama uniform ibitabo makayi byose byabo nabyo byagendeye nkabashije kumenya ikinkongi yari turutseho ntabwo twakimenya ariko dutekereza ko ari umuriro yego muri w'amashanyarazi yego muri w'amashanyarazi mwari murimo mureba televiziyo yari icyaka mu ni nkongiraje umuriro kiri mukirimo murareba bisanzwe twararebaga bisanzwe tubona inkongi y'umuriro nyine yaturutse mu cyumba kimwe cyo tutari turimo yego ni ibintu bigoye cyane kubivuga ni ibintu bicyane bigoye cyane kubyakira nk'umubyeyi ufite abana benshi cyane urera ukenera buri kimwe cyose byose bikaba byahiriye mu nzu ubu muri aka kanya uratekereza iki ku buzima uyu munsi ugiye gutangira cyangwa se ubuzima ugiye kunyuramo muri ibi bihe ni ukuvuga ngo ikintu nabonye yego nanatekereje ese ntekereza ukuntu umuntu aza mu isi nta kintu afite akanayivamo nta kintu atwaye yego ni ukuvuga ngo rero nahise mbona nyine ko ibintu byose byarangiye cyane kurumva guhera ku gikombe ibintu byose ibikoresho byo mu nzu uburira abantu baryamaho ibitanda za matera firigo intebe byose nyine byarangiye gutyo ariko navuze ngo ubwo Imana ibashe kudusiga gutya hari icyo ishaka gukora bundi bushya yego ni ibintu bigoye ni ibintu bigoye uyu munsi abantu bo bari hehe aka kanya twagiye nyine ahantu twaraye baducumbikiye ariko urumva ibyo ari byo byose ubuzima bw'i Kigali urabuzi buragoye pe uvuga ngo ufashe abana mugiye mu rugo ahantu muragiye batwakire nibyo Imana ibahe n'umugisha ariko kandi ntabwo wavuga ngo ni ubuzima bakomeza gufata kuko ubuzima bw'i Kigali nabwo buba bugoye uyu munsi uratekereza iki uyu munsi ndatekereza ko Imana nimfasha nkabona abantu bamfasha ndasubira mu buzima nyine bwo gushaka uburyo twongera tukabaho muri make amaboko yateze ku bantu b'Imana cyane ego negereje amaso nyahanze Imana ariko kandi nanone negereje ubufasha mu bantu b'Imana kuko Imana igiye gukora ikorera mu bantu uri umunyamasengesho uvugana n'Imana mu buryo bugiye butandukanye haburyo ibintu bijya bijya kuza ku munyamasengesho bavuga ngo Imana ngo nta kijya gukora idahaye umuntu amakuru ese hari amakuru warayakiriye haburyo wari warabihanuriwe haburyo wari warabibwiye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kuri ibintu byakubayeho yego nari mfite amakuru menshi cyane Imana yampaye ariko nyine ntabwo nari nzi ko ari ubu buryo bizagendamo abakozi b'Imana batandukanye barambwiye ngo Imana indi umwe muri bo hari n'uwambwiye ngo Imana inyemuye ahantu ndi ngo bitarenze ntabwo nzagera mu kwa 12 Imana iranyimuye kandi bizagera mu kwa 12 ntahatuye ariko urumva damuro Imana yivuga nyine ntabwo ubuze umunsi nisa nta nubwo urumva ntabwo nawe utekereze ko nshobora kuhava kubera habaye inkongi y'umuriro oya rwose ntabwo nabitekerezaga ko kuko nari nanishyuye amezi 3 kugera mu kwa 12 hanyuma n'abandi bahanuzi nyine ntabwo myambwira Imana inkuyeho urupfu rwihuse rutunguranye yego yewe hari n'uri Buganda yari yabimbwiye hari hashize iminsi birabimbwiye nanjye rero nari nageze yerekwa nk'inshuro ebyiri mbona ndimo guhira mu nzu neza nkashya nkashira ariko kubera nari mu bihe byo gusenga mbwira Imana ni ndakwinginze uzandinde gupfa mpiriye mu nzu abana bakayoberwa uko byagenze rero navuga nibyo byabaye nyine inzu yahiye ariko Imana cyo gihe ndimo gusenga Imana yarambwiye ngo ndakurinze
ariko numvijwe irimbwiye ngo uzabibona n'amaso yawe ariko nyine kwera ko ibyo ari nge nari mbyiboneye sinabitindaho bijya kuba nabwo hari abandi bakoze imana twa twasenganye imana imazaburi ya 23 ngira ko intabaye indinze bucya rero bigenda kuri yego ubusanzwe abantu b'abanyamasengesho abakozi b'imana bakunda guhura n'ibitero biremereye ugasanga hanini wenda nubwo babimeze gutyo mu isi y'umwuka hari ahantu babiri guturuka amisi umwuka hari igice cy'umwuka runaka kiba kiri kwata ku muntu wenda hari impamvu runaka ibyo ari byo byose mu isi y'umwuka numvaga nimeze neza ko nari no mu bihe byo gusenga ariko nyine nk'uko ijambo ry'imana rivuga ko hari igihe imana yemera ko bitugeraho urebye ibintu yobo yaciyemo kandi yari umukiranutsi ariko imana yemeye ko abicamo njyewe rero ibi bintu ibi byose uko byabaye byanyigishije bundi bushya hari se nibyo nari maze igihe nanacecetse nanicaye ariko nabonye ko ngomba kongera guhaguruka nkakomeza nkavuga nkavuga imana kandi nkavuga ukuri yego kuko ijambo riravuga ngo ukuri niko kuzatubatura narebye hari aho hasi mbona ahantu hari igitoki se mwari mwabashije kurya cyangwa byabaye twari dutetse dutetse ku mbabura hanze mu gikoni cyo hanze byari bitari byashya mubona ibintu nka biriya biraje birabaye birabaye kuriya wabibonye ku ruhande rumwe hari uburyo wenda n'umuntu wenda ari mu nzu itariye akodesha hari uburyo wenda ba nyir'inzu babyumva nabi bakavuga ati mwari mutekeyemo gaze cyangwa se n'ibindi bintu by'ibirumazi by'ibihwa biri kugenda bivugwa icyo kintu byanyenze biti urumva birumvikana igihe cyose nyine gukodesha no gukodesha kandi urumva nyir'inzu nawe navuga ngo yihangane kubona inzu yishya kuriya nawe mu rundi ruhande nawe nyine arababaye kandi aranababaje avuga ngo twese twahuye n'ibibazo cyangwa twahuye n'ibyago kandi nanone urumva nk'umuntu utaruhari nibyo nyine ntabwo yabura kubitekereza ko ni umuntu yabitekereje atekereza ko ari gaze ariko nyine tumubwira ko atariyo kandi nawe arabizi ko tutakoreshaga gaze yego uyu munsi wenda uri mu bihe bigoye cyane wabana muri kumwe mu icumbi ni bangahe ni batatu nawe wa kane nta cyo kwambara nta bikoresho byo mu nzu even naho niyo byabihaye naho kuba naho aha hari ubu nyine duhagaze gutya nta kintu na kimwe gihari ni ibintu bigoye cyane kubivuga mu nzu hari byinshi cyane wari ufite ku muntu ufite televiziyo ku muntu ufite firigo kwisanga nta kintu na kimwe uyu munsi aka kanya ufite uri kubikurura gute njye ntabwo ndi kubyumva urumva nyine mu nzu hari harimo ibintu byinshi cyane yego ko imana yari yaramaye ibikoresho byinshi pe ko hari harimo ibitanda bine matera enye firigo intebe n'ibindi byose bigeze abantu harimo imyenda nyine igize umuryango w'abantu batanu kuko urumva umwana wa undi mukuru w'abize ari ku ishuri ni ukuvuga ngo rero ibyo byose byagiye ariko uko nyine nabibonye nubwo byagiye ariko imana iracyahari tukwisanga nta kintu na kimwe ufite nta kintu na kimwe nyine dufite hari abana ari njyewe byose ni ugutangira ubuzima bundi bushya yego gutangira ubuzima bundi bushya wenda ntabwo tugiye mu byo kuvuga byinshi
twakwihanganisha kandi tukagukomeza by'umwihariko kugira n'abakunzi badukurikira cyane ku manuro kubabarana n'abababaye tukamana n'abishimye ni wo muco wacu Claire yahuye n'ibibazo nk'ibi ngibi ariko arashima Imana kubwo kuba ubuzima bwe bwarokotse ndetse n'abana bakabasha kurokoka hari izindi nkongi wenda zijya ziba hirya no hino ugasanga ibintu byagiye ariko hari n'ababuriyemo ubuzima ariko uyu munsi Claire we ariho arashima Imana ko n'abana bakiriho nta n'umwotsi wahungabanyije hoya nta kibazo batwagize Ibi bintu byakweretse iki kure Ibi bintu byanyibukije byanyibukije amanuka nakoze mvuye mu ivugabutumwe Burundi yego ubundi ubuzima ubuzima bw'umuntu isaha ku isaha burarangira yego gusa nta muntu uva mu mubiri isaha yitageze nta n'umuntu uba mu mubiri isaha ye yageze cyanyeretse ko nyine hari Imana yashatse kutwereka ko ntabwo igihe cyacu cyari cyagera ahubwo turacyafite igihe cyo gukora umurimo w'Imana yego igihe cyawe ntikirangira iyo cyageze tuba twatashye ntabwo mwari kuharenga hariyo ntabwo twari buharenge cyane cyane ko hari n'andi mazu yagiye ashya ariko abantu bagahiramo bikarangira yego Kre wenda uyu munsi niki ubwira abakunzi bawe ubundi soza utanga nimero yawe telefone twere kuvuga byinshi cyane wenda tuzagenda turushaho kuganira nkuko dusanzwe tuganira ibiganiro byivuga butumwa mu murimo w'Imana mu buryo busanzwe kandi tukazifuza nanone kuganira nawe tubona umeze neza tubona wishimye tubona useka byibuze hari aho usubiye cyangwa se hari aho uyu munsi cyangwa se aho uzaburi wange kubona ubundi buzima bushya bw'imibereho yego ikintu nakubwira abakunzi banjye yego n'abakunzi b'Imana n'abatari abakunzi banjye kuko kuri social media nyine uba ufite abagukunda ufite abatagukunda ufite n'abandi bantu bakunda Imana nyine biraho gusa rero navuga ngo ndabwira abantu bose muri rusange mbasaba ko badutabara yego kuko twisanze mu byago nk'ibi ngibi kandi ijambo ritubwira ko abantu baberaho gukura abandi mu byago ya rero birashoboka ko washaka kudufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi inkunganyo turayikeneye ndumva ari byo nababwira yego nimero ya telefone 0788689 93 isubiramo rimwe 0788689 93 yego uri hanze ubanzaho ikimenyetso cyo guteranya 250 ubundi yakurikizaho 0788 reka tubashimire cyane dusoze ikiganiro cyacu dushimira abantu bose bafashe umwanya bagiye gushyigikira Claire mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bakifatanya nabo mu gushima Imana ushobora kuba wowe nawe icyo ufite ukabana muhamagara ukamuhumuriza mugafatanya gushima Imana ku bw'imirimo myiza yakoze Claire reka dusoze udusengera n'isengesho kugira ngo Imana ikomeze guhabwa icyubahiro Uri Imana ishoboye byose, uri Imana ibera hose icyarimwe, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri Data twese mwiza, uri Alpha na Omega, uri Tangiriro kandi uri Herezo, bivuze biraba wategeka bigakomera, nyemerera akanya nk'akamasaha nk'aya, imbaraga zawe zitubeho, ubwiza bwe butubeho, abasha kumva iki kiganiro, ubaho umugisha, ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Kandi kiruta ibindi byose uzaduherezo ryiza izina rya Yesu Kristo amen amen turabashimiye cyane ibiganiro byacu no kugaruka ku Manuro TV turabakunda cyane aho niho hari igikari tacepfo hakurya hari muri salo hariya niho inkongi yaturutse muri iki cyumba cyaha
Isingi iki kiri hano? Kiri kiri akirepo iki gikoni cyaha. Nari ndi mo hepfo mu cyumba cyo hepfo bwo kuri saro. Tubona umuriro ratse nyine. Dusokeramo hariya duca hariya ku irembo n'abana. Turirukanka nyine tubasha gusohoka. Yego. Inzu yari iciyemo ibice bingahe? Yari irimo ibice bibiri. Urabona iki ni igice kimwe twabagamo. Icyo cyatangiye gifatwa. Icyo cyatangiye gifatwa. Urabona ko ni nacyo cyahiye cyane. Hariya naho habagayo abandi. Ubyakomeje bikongezanya. Byagiye bigenda bifatanyije.